kwirinda kunanirwa cyangwa se umunaniro ukabije mu mubiri, icyo benshi bakunda kwita kuba bored. Nk'uko tubibona kuri iyi video, ni kenshi cyane bitubaho ukumva ntumeze neza, ukumva wacitse intege, ukumva nta mbaraga ufite. Bishobora kukubaho uri mu rugo, uri mu kazi cyangwa n'ahandi hatandukanye, ariko ibi byose ushobora kubikemura. Ushobora kumva utameze neza, nta mbaraga ufite, wacitse intege, mbese ukumva uri bored nk'uko twabibonye hejuru. Kumva uri bored rero ufite umunaniro ukabije mu mubiri cyangwa se wumva wacitse intege, bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye. Bishobora guterwa no kutagira ikiruhuko kidahagije. Iyi ni imwe mu mpamvu za mbere zishobora gutuma wumva uri bored cyangwa se zishobora gutuma utiyumva neza mu mubiri wawe. Barabivuga ngo niba ukoze nibura fata umwanya uruhuke. Ikiruhuko kidahagije rero ni zimwe mu mpamvu zishobora gutuma wumva uri bored, zishobora gutuma wumva unaniwe, kubera ko iyo wakoze akenshi umubiri wawe wananiwe, ubwonko bwawe bwananiwe, ni hahandi umuntu agira stress, umuntu akumva yacitse intege kuko yakoze cyane ariko ntigeze aruhuka. Rero icyo nakubwira, niba wakoze gerageza ufate umwanya uruhuke kuko biragufasha cyane. Ikindi bizatuma niwumva unaniwe, bizatuma ubasha no kuba waruhuka n'umubiri wawe ukawuha igihe cyo gutuza. Impamvu ya kabiri rero ishobora gutuma wumva uri bored cyangwa se ishaka kugutera umunaniro ukabije mu mubiri, nicyo bita cyangwa se nicyo twita nutrition. Nutrition nk'uko mubizi ni imirire. Imirire rero ishobora gutuma utamererwa neza mu mubiri cyangwa se wumva uri bored. Imirire cyangwa se indyo yuzuye ni imwe mu mpamvu cyangwa se ni bimwe mu bintu bishobora gutuma utamererwa neza, kubera ko baravuga ngo indyo yuzuye ni ubuzima. No mu buzima busanzwe turabizi ko ari ngombwa gufata indyo yuzuye. Turabizi ko mu mirire harimo ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga ndetse n'ibirinda indwara. Rero urumva mu gihe utabashije gufata indyo yuzuye ngo umenye neza ko ibyo byose ukeneye wabibonye mu biryo wafunguye cyangwa se mu biryo wafashe, umubiri wawe uzacika intege, umubiri wawe uzaba nta budahangarwa ufite bwo kuba wahangana n'ibibazo bitandukanye ushobora guhura nabyo. Tugerageze rero nibura mu biryo dufata cyangwa se mu mirire dufata, twite no kumenya ese ibi biryo turi gufata cyangwa se indyo turi gufata iri mu bitwubakira umubiri cyangwa se iri mu bidutera imbaraga, ese iri mu biturinda indwara. Ibyo rero ni byiza kwita ku ndyo yuzuye kuko nabyo bifasha ubuzima bwacu. Impamvu ya gatatu ishobora gutuma wumva uri bored cyangwa se ishobora gutuma wumva utameze neza mu mubiri wawe, niyo twakita kutakira ibintu cyangwa se kutakira ibintu bikubayeho. Kutakira ibintu bikubayeho rero ni imwe mu mpamvu ishobora gutuma uri bored cyangwa se ishobora kuguhungabanya cyane, ukumva udatuje muri wowe. Aha rero bishatse kuvuga ko niba hari ikintu kikubayeho mu buzima, gerageza ucyakire, kuko ugerageze wihe kwakira ibintu bikubayeho kandi udashobora guhindura ako kanya. Aha rero niho usanga umuntu ikintu kimubaye hari gitoya ariko akahita panika, akahita abura control, akahita abura imbaraga zishobora gukomeza. Kandi baravuga ngo niba ari ikintu runaka kikubayeho, gerageza ucyakire, kubera ko nutacyakira kizakurusha imbaraga aho kugira ngo ukontrole situation urimo yo ibashe kugukontrola. Rero hano baravuga ngo gerageza wakira ikintu cyose kikubayeho, nubwo bigoye ariko birashoboka kwakira ikintu cyose kitubayeho. Impamvu ya kane rero iravuga ngo lack of choice.
kubura amahitamo. Kubura amahitamo ni zimwe mu mpamvu nazo zishaka kugutera kumva uri bored, ukumva wacitse intege. Kubura amahitamo ni ikintu cy'ingenzi, kuko umuntu wabuze amahitamo murabizi namwe ntahabari, abari hano ari nahariye. Rero ni byiza kugira amahitamo mu buzima, ukavuga ati iki ndagikora, iki singikora. Ukavuga ati ndi kumwe n'uyu, uyu ntituri kumwe, ndabona uyu duhuza, uyu ntabwo duhuza. Iyo nta mahitamo rero ibintu byose biragucanga, ibintu byose bigutesha umutwe, kuko uba uri hano uri nahariye, ubura icyo witaho, ubura icyo uvuga ngo iki ni icyanjye, cyangwa se reka nite kuri iki kuko nicyo nahisemo kujyana nacyo, ahubwo bigatuma uhora uhuzagurika, uhora nta na kimwe uri concentre. Rero biba ari byiza gufata ikintu cyangwa se kugira amahitamo ari mu kazi, kugira amahitamo mu buzima bwawe bwa buri munsi, kugira amahitamo mu nshuti, kugira amahitamo muri buri kimwe cyose dukora. Impamvu ya gatanu rero navuga cyangwa se ishaka gutuma uhora uri bored cyangwa se ugira umunaniro mwinshi mu mubiri, niyo nakwita kugenzura kenshi buri munsi cyane imirimo yawe cyangwa se ibikorwa byawe. Ibi bamwe bashaka kuvuga se ni bibi, oya ntago ari bibi, ariko nanone si byiza buri munsi. Tuvuge n'urugero, ushobora kuba ufite business ugahora uyu munsi wagiyeyo, n'ejo ukajyayo, n'ejo ubundi ukajyayo. Ni byiza kuyigenzura, ariko nibura gerageza uvuga uti uyu munsi ubwo nagiyeyo reka nihe akanya ibanze ikore, ejo bundi nzasubirayo ngiye kureba raporo, cyangwa se nzasubirayo mu cyumweru gitaha. Kubera ko iyo ufata umwanya wawe wose ukawumara muri business cyangwa mu bindi bintu byawe ukora, uhora ubigenzura uvuga uti reka ndebe uko byagenze umunsi ku wundi, ibyo nabyo bishaka kugwa stress. Bishobora kugenda neza uyu munsi, business ikaba imeze neza, uhora ukontorora ariko ugasanga imeze neza, iri kugenda izamuka. Ariko nanone bishaka kubaho ugasanga business yawe ntago imeze neza, irimo irahomba cyangwa se irimo iragenda ifailing, reka dukoreshe mvugo. Rero biravuga ngo niba nibura wabigenza uyu munsi, gerageza ushyiremo umwanya runaka uhugiye mu bindi, kuko naba ariyo yonyine cyangwa se naba ari ibyo bikorwa byawe byonyine ufokasinzeho, ukomeza witaho, bizatuma umutwe wawe nta kintu utekereza. Umutwe wawe ibikorwa bye niba biri mu gihombo uzaba stress, ibikorwa bye niba bitari kugenda neza uzumva utameze neza pe. Noneho kuko nta n'ikindi kintu ushaka gukora gishaka kugira busy ngo kikwibagize ibyo byose, bizatuma wumva ko nta handi. Bivuze rero ubwo ibikorwa bye nibitagenda neza, muri we nawe ntabwo uzaba umeze neza, kandi nta n'ikindi kintu bishaka kugufasha. Rero kugenzura ibikorwa byawe umunsi ku munsi ni zimwe mu mpamvu zishaka gutuma uba stressé, wumva uri bored, ukagira umunaniro mwinshi ukabije mu mubiri, ndetse ukumva wacitse intege. Bikore ni byiza, ariko nibura ugira igihe runaka ubikora, ikindi ushaka uri mu bindi. Nkuko nanaye babwiye rero, izo ni zimwe mu mpamvu 5 zishobora gutuma ugira umunaniro ukabije mu mubiri cyangwa se wumva uri bored. Rero ikintu hano navuga, bishobora kuba byarakubayeho izi mpamvu runaka, wenda zishaka kuba zaraguteye ibyo byose, cyangwa se hari n'izindi zabaye zatumye ugira umunaniro ukabije. Rero aha tugiye kurebera hamwe ese niki umuntu yakora, cyangwa se niki wafasha umuntu aba afite umunaniro ukabije mu mubiri, aba ari bored, niki wamufasha. Tugiye kurebera hamwe rero ibintu 5 byagufasha cyangwa se byafasha umuntu wumva ufite umunaniro ukabije mu mubiri, umuntu wumva ari bored cyangwa se umuntu wumva utameze neza. Ikintu cya mbere umuntu ufite umunaniro ukabije mu mubiri yakora, cyangwa se icyo wamufasha, ikintu cya mbere, ibuka impamvu ukora ibi.
ibuka impamvu ukora ibi. Ubwo ndabwira umuntu ufite umunaniro ukabije mu mubiri cyangwa se uri bored, ikintu cya mbere yakora, ibuka impamvu ukora ibi. Ni byiza cyane gufata umwanya ugatekereza ku biri kukubaho, kuko nibura biguha umwanya wo kwakira, biguha umwanya wo gutekereza neza, se ibi biri kumbaho biri guterwa n'iki. Icyo wumva ko kiri gutera ibyo byose bikubaho, undi munsi cyangwa se ikindi gihe kizongera kuza kizatuma utabasha, cyangwa se kizaguha umwanya cyangwa se umurongo ngenderwaho wo kubirenga, kuko kigeze kukubaho ugitekerezaho ukagifatira n'umwanzuro. Nicyo kintu cya mbere gishobora kugufasha cyangwa se gishobora gutuma ufunguka, kigatuma ufata umwanzuro. Tuvuge n'urugero, wenda ushaka kuvuga uti bitewe n'iyi mpamvu runaka ngiye guturiza muri ubu buryo. Rero icya mbere, ibuka impamvu ukora ibi, hanyuma unafate umwanzuro w'ibiri kukubaho. Ikintu cya kabiri rero gishobora gutuma cyangwa se gishobora gufasha umuntu ufite umunaniro ukabije mu mubiri cyangwa se uri bored, genda nk'uri ku mazi cyangwa se wikomeza ibintu. Nibyo abenshi dukunze kumva cyangwa se dushobora kwita twumva vuba. Wikumva ko ibintu byose birangiye, cyangwa se ngo wumve ko byacitse, ibintu bikurangiriyeho, nta kindi kintu ushobora gukora cyangwa se nta wundi muntu ushaka kukuba hafi. Wowe wikumva ko ari ryo herezo. Oya, akira ibintu, wumve ko mu buzima bibaho. Ikindi, wumve ko nk'uko ubona amazi atemba cyangwa se nk'uko ubona umugezi umanura amazi agatemba, wumve ko nk'uko bije nabyo bigiye kuza, ariko bigera aho ngaho bikavaho. Wifata ikibazo cyangwa se stress urimo cyangwa se ibyago n'ibibazo byose bikubayeho uvuge ngo nibyo uzabana nabyo ubuzima bwe bwose. Oya, menya neza ko niba bikubaye uyu munsi, ejo birashira. Niko ubuzima bumeze. Uyu munsi bikubaye ariko ejo birashira. Rero fata ibintu nk'ibyoroshye, wikomeze ibintu, wikumva ko ibintu byacitse. Oya. Ikindi, urabizi neza iyo umuntu ari koga, abantu boga barabizi cyane, cyangwa se iyo umuntu ari mu mazi atwaye, ari mu bwato ndetse n'ahandi. Rero ikintu cya mbere, ntabwo ushyira imbaraga cyane niba uri koga, ntabwo ushyira imbaraga cyane ngo ukomeze ibintu uri mu mazi. Oya, amazi ubwo yaragutwara. Wowe ikintu cya mbere uratuza, ukiyoroshya, hanyuma amazi akagutwara. Rero wikumva ko ibibazo byawe bikomeye ngo bikomeze. Oya, byoroshye, hanyuma nabyo uzabicamo neza kandi bizagenda neza. Ikindi, nk'uko wumva nyine ayo mazi yatambutse akagenda, umva ko nabyo bigiye gutambuka, bigende bihite nk'uko n'ayo mazi yagiye kandi agahita. Ibyiza bikaza ndetse n'ibindi bikaza. Ikintu cya gatatu cyangwa se ikindi ushobora gufasha umuntu ufite umunaniro ukabije mu mubiri cyangwa se umuntu wumva ari bored, gerageza ikintu gishya. Rero ibingibi ni byiza cyane no mu buzima busanzwe, kenshi byagufasha. Mu buzima busanzwe bwa buri munsi dukunda guhanga udushya, hari abantu bakunda guhanga udushya cyangwa se bumva bagerageza gukora ibintu bishya. Ni byiza cyane kubera ko ahangaha bituma uba bize, bituma udahugira cyane kuri za stress, bituma udahugira cyane kuri bya bindi byose biri gutuma uba bored, bya bindi byose biri kukunaniza, bituma wongera kuba mushya, kuko uba uhugiye mu bindi bintu bitandukanye, uba uhugiye mu tundi tuntu dushobora kukugira bize. Hanga udushya rero, gerageza guhanga ikintu gishya, biba byiza cyane. Ahangaha ni hahandi cya kindi gikuraho cyangwa se gisimbura icyatubwiye ati irinde guhora ugenzura kenshi ibikorwa byawe bya buri munsi. Ahangaha iyo ugerageza guhanga udushya, ntabwo wahanga udushya cyangwa se wahanga ibintu bishya uri mu bintu bimwe, uhora mu kintu kimwe aricyo cyonyine ukora cyonyine. Aha rero bari kuvuga ngo gerageza gukora ibintu bishya, ikintu gishya.
Impamvu ya kane rero ishobora kudufasha cyangwa se ishobora gufasha umuntu ufite umunaniro ukabije mu mubiri, shaka umwanya wo kwinezeza. Shaka umwanya wo kwinezeza. Nubwo abantu akenshi batabifata cyangwa batabiha umwanya cyangwa agaciro nk'aho ari ibintu by'ingenzi, ariko ibi ni bimwe mu bintu bishobora kudufasha, bishobora gutuma umubiri wacu ugubwa neza, umererwa neza, cyane ko bishobora gutuma umubiri wacu unaruhuka mu buryo bworoshye. Umwanya wo kwinezeza rero ni ingenzi cyane, kubera ko niba wakoze biba bikenewe cyane ngo uruhuke. Rero gushaka umwanya wo kwinezeza, ukajya ahantu wishimiye, ukajya ahantu hatuje, wumva uhanezererewe koko, wumva ukunze, ukaruhuka, ureba ibikunezeza, ureba ibikunyura, ureba ibigushimisha, ni byiza cyane. Abahanga bakunda kubyita meditation cyangwa se kumedita. Rero ni byiza, ushobora kujya aho ngaho ushaka gukora meditation ukumva uruhutse, ushobora kujya aho ngaho ushobora guturiza ukumva wishimye, ariko ibyo byose uri gukora bitarimo akazi cyangwa se bitarimo imirimo uhora ukora umunsi ku munsi. Hoya, ubikora ari ukwinezeza, ari ukuruhuka. Aha rero niho handi abantu bavuga bati hari abo byagenewe. Hari abavuga ko atari bo, hari abo byagenewe, hari n'abandi bitagenewe. Hari n'abandi bavuga ko ari ugusesagura, ariko ntabwo ibyo ari ukuri, kuko ni twebwe cyangwa se ni twebwe dufite guha agaciro, ni twebwe dufite guha umubiri wacu kunezerwa no kuramba. Ntabwo umubiri wacu tuwukoresha kugira ngo upfe urangire. Mu gihe uriho, kora ariko umenye no kuruhuka, kora umenye no gufata igihe cyo kuruhuka. Kumva rero ibyo byose, kumva uri bored, kumva utameze neza, kumva nta mbaraga ufite, ntabwo ari byiza, ntabwo bikunejeje na rimwe. Niyo mpamvu bavuga ngo nibura fata umwanya wo kwinezeza. Impamvu ya gatanu rero ushobora kuvuga ngo ni iki ushobora gufasha umuntu wumva uri bored, ikindi umuntu ushaka kumubwira cyangwa se ashobora gukora, ihuze n'abandi. Ihuze n'abandi ni byiza cyane. Ntiwumve wigunze, ntiwumve ngo uri wenyine, ntiwumve ko nta wundi ukwitayeho cyangwa se nta wundi wakuba hafi. Hoya, ihuze n'abandi, wikwigunga. Niyo waba nta kintu na kimwe ushobora kubabwira, shaka kuba murumuna wawe, musaza wawe, nyine umuvandimwe wawe, inshuti zawe, cyangwa se n'abaturanyi n'abo mukorana, ihuze nabo, gerageza wihuze nabo. Birashoboka ko uvuga uti se ndihuza nabo kandi ntacyo mfite cyo kubabwira. Yes, ariko nibura tera intambwe uri kumwe nabo. Niyo we ntacyo wababwira ariko bafite icyo bari kuganira, bizatuma useka, bizakungura ubundi bumenyi, bizatuma wumva unezerewe, kuko bizagukura muri ya mood wari urimo y'agahinda, mood wari urimo ya stress n'ibindi, bikujyane mu yindi mood runaka bo bari kuvugaho cyangwa se ku bindi biganiro bari kuganiraho, bituma wongera guseka, bituma wongera kwishima. Kwihuza n'abandi rero ni ikintu cy'ingenzi, ndetse kubabwira begere, wikumva ko uri wenyine. Wumva ibiganiro byabo, biratuma useka, bikurinde no kwitekerezaho cyane. Ibyo rero ni bimwe ni zimwe mu mpamvu eshanu cyangwa se ni bimwe ushobora kubwira umuntu wumva uri bored, ufite umunaniro ukabije mu mubiri. Ni ibyo ashobora gukoresha. Birashoboka ko wenda haba hari n'ibindi, ibyo byose yabikubiye muri ibi ngibi. Wagerageza, bibaye byarakubayeho, wagerageza gukora ibi. Bibaye bikunda kukubaho, wagerageza gukora ibi, kandi nzi neza ko bizagufasha, nzi neza ko bigufasha. Turabashimiye mwese rero twabanye muri iki kiganiro. Ni Benediction TV, tubibutsa gukora subscribe, share, comment. Ibyo byose ni ibintu dukeneye, ndetse namwe mwese mutarakora subscribe, ni ukuri mukore subscribe, mwibuke gukora no kuri notification, make sure ko wakoze notification kugira ngo ukomeze kuba uwa mbere, bazajya bakurikirana videos cyangwa se ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Ni Benediction TV. See you on next video. Bye bye.
turabakunda cyane.